Umwana w'intare. Gaha gusunika binkozeho. Sinakubwiye ngo reka uburayi ukananira? Aho wakampumurije uri kunshengura. Naguhumurije igihe nakubuzaga gusunikana n'abantu utazi ukananira. Ibuka ko nanjye nakugiriye inama, were kuntererana. Niba ari iriya nama wangiriye yo gusunika umugore w'abandi, ntuzongere kuyimbwira. Reba ko byagenze nabi inyuma, ahubwo reba ibyishimo yaguhaye. Simakanye ko atabimpaye. None nsobanurira, biriya bintu yari atangiye kuzana by'amada ni dessert? Ni wewe utarikingiye. Wikingira na dessert wari kubona. Iriya nyanja uzo ko wayijyanamo ubwirinzi bigakunda. Ubwirinzi ahantu hose burakora, niyo yaba ari mu Kivu. Nubwo uri umusunitsi, ntabwo urasunika mu nyanja. Ushatse kuvuga iki? Byatangiye nkoresha ubwirinzi bumwe, hanyuma inyanja ikaza igahita ibusohokana. Nuko Timothy, koresha ubwirinzi bubiri, inyanja yo ntabwo iri bubushokane. Bwo utambwira ko nabwo inyanja yabushokanye. Narakuze, ngeze hagati mbona mu nyanja ari guhorera imiraba ya tsunami. Ubwirinzi nabwo uti twagiye bubiri, nabwo imiraba ya tsunami yarabujyanye. Utambwira ko wahise ukoresha butatu. Narebye inyanja ijyanye bubiri, ndavuga nti nazo nizijya kwinjira iri buzisohore. None se ko byarangiye bakuzaniye dessert, inyanja zo yanze kuzifata? Bitewe n'isi nabonaga nari ndimo y'abagabo, sinamenye ngo byagenze ute. Naherutse nyuma y'amezi 2 banzanira dessert. Uba ubona inama nakugiriye atari nziza? Ahubwo vuga uti ni nziza cyane. Ni gute umuntu yaranzaniye dessert abizi neza ko abana n'umugabo mu nzu? Ari n'iyawe azayegeka ku mugabo we. Ntabwo natuma utunga umugore wundi. Tuzajya tubasunikira, ariko kubatunga wapi. Iyo nakugira byari byanshanze pe. Turi abavandimwe, ntabwo natuma hari uzigufatiraho. Nagutanze mu gakino, mba ngomba no kukuyobora. Nubwo nabirokotse, ntabwo ndiyakira. Nsigaye ntekereza gusunika nkahita nibuka SMS ivuga ngo imihango nayibuze. Icyiza gihari warabirokotse, ariko si ubu ngenda bivamo ne wanze no kungira inama. Bitewe n'uko nakubujije gusunika kenshi ukananira, ntabwo nakakugiriye inama, ariko nakundira umuvandimwe. Mbwira, urabyibuka ko amezi yashize twabuze abacu benshi, harimo n'inshuti twari mu rungano? Yego, ndabyibuka, twagize igihombo gikomeye cyane. Muri iriya minsi nabonye abantu benshi tuziranye b'urungano bari gupfa cyane, hanyuma ndavuga ni ndabona bari gupfa bakabashyingura n'ikara. Yego, basigaga nta n'akana. Nagize ubwoba, ndavuga ni reka mige umuntu nerinda nanjye nahita nkarenga bakanshyingurana ikara rishyushye. Utambwira ko wahise upanga gushaka? Ubona niyo nshaka. None se kutahise upanga gushaka byagenze ute? Umuntu wese twaryamanaga nabaga mfite gahunda yo kumutera inda. None se wasanze utabyara, akaba aricyo kibazo ufite? Ubu niyo biba ari n'ibyo, wenda ngasanga nabyara. Sobanurira, ikibazo ufite nyamukuru ni iki? Abantu bose twaryamanye bari kumbwira ko nabateye inda. Ikibazo ufite ni ukuba ugiye kuba papa w'abana benshi. Kuba papa nta kibazo, bamwe ntanabihakana. Ikibazo, mvuye kwa muganga nsanga naranduye sida.